ndi confirma nemezera kabisa yego wicaye mu rugo kumwe n'ababyeyi ba Babelize na Papa Belize bategereje kumva ijambo nyamukuru ikigenza mu rugo rwabo n'umukobwa wabo yego rwose ntabwo mu rugo se icyo gihe nyine ngiye kureba umuryango we igihe twari twashwanye ugiye kuvuga ibyo ubukwe komo se uko ngiye gusaba abagiye kugusaba cyagenze neza cyane hariya hantu byagenze neza kuko nta ntashimwa cyakirimo twari duhuje ari amahoro w'abyishimo ntabwo byabaye mu bibazo I know ndumva byagenze neza cyane kuko nyine babishimiye umukwe wabo kuba batwaye umukobwa wabo noneho bavuga ati igikomangoma nk'iki rwose umusitari nk'uyu nguyu uzwi byarabishije cyane nk'abantu bari kukumva ngo umwami iki aya madiri muri ku kintu ishyiraho noneho turi kwibaza duti nk'inkwano bavuze bati inkwano narayatanze amafaranga y'inkwano yarangaye abantu ni umuntu nyine bantwerereye umuntu nyine imana yamukoze arambwira ati sengera ndwaye kanseri ngiye kubagwa ari hanze ndanamukupa nk'inshuro nk'eshanu ngeze aho ngiye kumva bamubwira nti mva ushaka icyo kibazo mbatse nkukemurira ngo jyewe mfite kaseri bagiye kuba ngo ngeze ku iseta wansengeye wakuba mbwiye ko uri umukozi w'imana wamena imbere zawe nawe ngani imana yambwiye ngo nta kaseri ufite ubwo hashyize isaha imwe atambwira ngo wagira ngo uratongera nta kaseri ko wansanzemo kandi bavugaga ko bayibona bagiye kumbaga nta ndi mvura nyifite ahangaha none ma telefone yawe ushyiriye agafanta anyuze amafaranga nyine ntatekerezaga ko ari jyewe numva ndasaze arambwira ngo tera amafaranga yose ngo uhaye ugende ikintu imana yakubwiye gukora icyo ikora yose ajya no kwakabaye si ubuntu azi ko nkeneye kujya gukora ntibanga ajyanye ngira byari bishimishije umutima imana ntabara gutyo kandi navuga ko njya gufata irembo nta namba nayifitiye nta n'igikwasa zi ngo imana zi n'ubwenge ujya wizeye imana ntigiye gukoza isoni amashusho y'ubukwe bwanyu uko byagaragaraga imihango yose yabaye byari neza myiza cyane neza cyane ntabwo wasenze imana ubukwe ntabwo utari nk'ibyaha ibintu bigenda neza cyane imana yarabirimo rwose ubu bowazi se ari gukora iki ubu bowazi ari mu kwa buki ni mu kwa buki nyine ntuntegereje nyine ko imana inshuro inzira mu n'akazi nkaba ngiye gupanga sahanza berize naho berize we nawe aracyari muri buki njye nawe ndatangira kujya mu kazi ufite akazi ari iki ntahese imyuga no kuyatubwiye no gusakisha arakora nyine ndakora ikibonetse cyose nicyo nkora uyu munsi se nyine ahantu mutwereka umuntu wese yabyibaza aho mutuye uyu munsi murashobora gukenera kubasura usibye no kubasura kandi murashobora gutegereza bati kuko badafite akazi babayeho gato mwasanga barabitwaye mu rukundo bajya gutangira kugurisha ibirongoranwa bazanye akareka nta gahunda yo kubigurisha dufite aho dutuye turakodesheje ariko nubwo dukodesheje imana twizeye ko itadufasha ntabwo tuzamwara bafite iwawe beri ntabwo batangiye kukumwaza ndetse bagutahiye ubukwe abo baransura cyane nabo bashyitsi mfite muri iyi minsi turaje buri wese mama ntabwo arategereza kujya ku kazi tutarajya guca mu irembo muzajyayo vuba turi gushaka nyine agafanta tuzajyana agafanta bizakunda ujya gusura cyane nk'umukwe nyine abandi bakobwa badukurikiye nonaha batarafata imyanzuro turebe mesaje y'ibanze yagiriye abenshi umumaro kuko abantu benshi wababereye icyitegererezo ubukwe bwanyu kwanza n'urukundo rwanyu bifite icyo bigigisha abantu abakobwa urabizi ibyo bareba subizi bagomba kureba kashi ikintu njye nabwira abakobwa ntibakareba amafaranga ntibakareba ubwiza kuko ubwiza burashira umuhungu mushaka kuza mugakundana nk'ubu hari umukobwa w'inshuti yanjye mfite yari yitukuje ku buryo wamubonye ntiwabimenye nk'uwo nguwo uramutse umugejeje mu rugo kandi warakunze ya sura afite amavuta akabura byagenda bite ntibagakunde isura ntibagakunde amafaranga kuko iyo mufite urukundo mugera mu rugo mugahuza mugashyira hamwe ya mafaranga akizana kandi niyo usenze ugashyira agapira hasi yo kuvuga ngo kwirwa ngo utendeka ngo mani ngo nta mukobwa ukundana ngo n'umuhungu umwe ngo aba ari feke reka shyira agapira hasi ufate umuntu umwe usenge imana izabigenza neza
ngo ni kubakobwa ababyeyi nihe nama abahereza bacyo fitiye umwire n'iyo ngiye ababyeyi nama nabaha ako mbye nawo twamurenganya ubye nawo twamurenganya burabafite impamvu n'intego yihaye muri we ariko nabe nama nabaha nibagasuzugura umuntu wese babonye ngo uyungu uyungaje ameze gutya ngo sinamwemera kuyungaje areshya gutya ngo iwacu ngo sibyo nese ubu ngubu nimba yasenze yirindwi asengera njyewe ansaba Imana urumva Imana yari kumukoreza ama akubatakira umujyana njye ibintu byose nabonye n'umukwe bwanjye ni ukubera gusenga iyo nasenga biba byarapfuye ababyeyi ikintu nababwira ni ukutarebera nabo ku masura ku ndishyo ngo umuntu ngo nta mafaranga afite oya ahubwo nuramuka ubonye umukobwa wawe abonye umuntu akunze bagahuza mureke agende kuko ushobora kubyanga yashaka kwereka ikirori akakwambika ikamba nk'umubyeyi abahungu ba hano hanze ntabwo wapfa kurwanya intambara udasenga ngo bivemo Ihumure TV tubaye ikaze no mu kiganiro cy'uyu munsi mugiye kubanamo nanjye Hakizimana Emmy nkaba ndi kumwe na Ikuzo Emmy nk'uko mubibona rero kuri kamera zacu twicaranye n'abantu babiri mumaze kubamenyera ariko reka duhere iburyo tubasaba yuko baza kukwibwira murakoze nitwa Habaguhirwa Bawazi ndi umugabo maze iminsi ine nimariye abona ko Imana yiyenje neza Imana ishimwe ndi kumwe n'umufasha wanjye murakoze cyane nanjye nitwa Hagenimana Ishimwe Belise ubu ndi umugore ntabwo ngene nawe umumama umuntu yitwa umumama ari uko yabyaye rero ubu ngubu ndi umugore umugore wa Bowazi yego Bowazi mukanye kose tuvugana umbwira yuko ngo wari uri gusenga ibintu bimeze nabi buri kwirukana mutokesha ngo ibintu by'amadayimoni twatiri gusenga twagiye hano mu butayu ni hehe banguka ngo utabare mu Kigali hari niho mwari muri gusenga mu butayu ubwo ashase burya ukirukana niyo kamibe ndi umuprofete cyane ndi umuntu w'Imana nibyo ra arasenga iyo tareta uyu muzi yo kubasenga nyine arasenga ariko se ajya abasha guhangana iyo Imana yamushoboje arabikora yego Bowazi karame none se twibwirire wenda mucamake mbere yo kumenyana na Belise naje kuba mwamenyana gute byatangiye bite twamenyanye neza nta kibazo twahuriye nyine mu murimo w'Imana tu dusenga nyine mwayiyumvamo undi amusaba ko nyine bakundana tu ubwo nyine tubumvikana gutyo nta bindi ntibibayemo nta bindi biganiro bindi ndagukunda nagukunze uranyemera cyangwa unyemera ndakwemera cyane ibinyonga yo ngo ntabwigeza kugora se ntabwo yangora nanjye nariyaminiyaga cyane reka ndabona ubutwari bwanjye n'ubukaka bwanjye ahita rero yiyumvamo avuga ati muhungu nk'uyu nguyu w'igikwerere w'umusitari kabisa uzwi icya mbere cyo sinzwi mu bintu bibi nzwi nk'umuhanuzi w'imana ni umwuga mbese kuba ndi umuhanuzi w'imana gato umuntu uzwi gutya umukozi w'imana niwe noneho umuntu witonda gutya nta makosa muzi wo hanze nta yindi mico muzi anyemerera cyane nko korosa babyukaga twari tumaze nk'imyaka itatu nyine tuvugana bisanzwe dukundana tubiri mwembe ko nyine nta warabwiwe n'ijambo oya naha nawe waraga icyumba cy'amasengesho na twahuriraga kenshi akajya nyine ahantu nyine nyoboye akaza ntavuga ariko nyine akarewa ikimisagara tu yari akiri umunyeshuri iyo yagiye umunyeshuri akajya azanye navuye ku ishuri akaza akicaraho ubundi baba batagiye ku ishuri akaza akicara iwanjye n'umunyeshuri mu cyumba nyine nyobora abantu akajya anyitegereza cyane akareba umuhungu mwiza ureshya gutyo nyine usa gutyo umusore nkaya nyine uryoshye tu akavuga ati umusore ntaba namubuyeho naba narabuze ubwenge nawe atavuga ati kabisa akajya ndeba ni mbere ya covid mbere
yabaga mvuye kwiga ku ishuri ngo 2015 ariko ubona 2015 ngo twatangiye kujya gute gushotorana cyane mu bijya hagaragara naho ubundi twagize muri 2019 urukundo rusangiye gusa nkaho rwigaragazamo rero muri covid niho byose bikara no mwe mwabwiza ndukura uvuga ati ndagukunda atari ndagukunda tubivana mu magambo cy'amasengesho wowe se icyo gihe Belize yarigaga yarigaga ari umunyeshuri muri secondaire wa kangahe niyo kwa ngeze mu wa gatatu ariko kavukire yange ni mu karere ka Nyanza hano ibwami ubona ko amata yanyubutse amata yaranyuzuye kabisa byari bikaze wese wabashije kwiga naje ku ipine tu wabashije kwiga ikindi ngewe ndetse ni ofisa wowe ntubona wowe ubona ukaze ndi ofisiyeri ni ukuvuga ngo ngewe kwigwa kwanjye nize icungamari kabisa na kontabilita nyine bikagenda bikagenda neza byose ndabikora ariko ntagiye naho ngaho nta hantu hamwe ngiye mpejwe mu kazi kuko nize sesiyo zirenze nyine ntabwo abona neza aha ngaha cyane ahubwo ahantu hose nakorayo kuko ndigera ndiyaminiye so rero mu kwiga kwanjye ntabwo nyine amashuri nigeze nyarangiza cyane mvaho nararangije ariko biri kose naratrayininze nagerageje Imana ishimwe ndashimira Imana yo nizera ahagije tu kandi arantunze wafashe umwanzuro guhita wo kuza i Kigali yabigenze gute n'uburyo wa ubundi njyewe napfuye imyaka 8 amezi 6 narwaye indwara ndi mu kigo cyahaba muri Cedar Sate mu karere ka Huye ijo wapfuye imyaka 8 ijo si riramanuka rijya mu maguru nayo ndi mu kigo rimanutse rigiye mu maguru mpita mbikiragi ijo si yagiye mu maguru nabaye ikiragi bavuga ati muntu kubisa hasi rarangiye ati mpamagaye iwabo bahamagara abantu bari mu modoka nyine bajya kumvuza baramvuza umwaka umwe ibiri itatu ntavuga ndi icyo kandi navugaga bane banduze ubwo iyo siri heraho ntarya ntanywa narapfuye umubiri urushiraho ndatonyoka ndagenda ashira amaso ashiramo umusatsi mu musatsi papa aramvuza imitungo umushiraho kera kabaye neza pe bacukura imvu ati umuntu yapfuye iyi mva rero barayisiba ndazuka bacukura indi mva bacukuye imve nye nongera nzuka rero kumva ko rero nabonye ibitangaza by'Imana Imana yarangendereye mbonera ambwiye ngo mwana wanjye Bowazi ngo ngiye kukuzura ngo nkwende kugenda na ntukambeshyoshe ntuse urangiza wowe uriho kandi hano umugabo gushya ari imbere cyahagaze gutya wambaye ikanzu y'umweru naho natangiye kumva ijwi ry'Imana icyo gihe ariko Imana koko iriho pe hari ahari nemeka Imana iriho cyangwa mvuga Imana ni pirate nta niyo nigeze mvuga umuntu twari icumi ariko ngo wari umunani wari uwakangaye wowe njyewe so ndabizira baheruka kera ariko ndajya kwegera ababucura jyewe njye ndi hasi cyane hanyuma urakiza ufata umwanzuro wo kuza i Kigali naje ntakizwa namaze gukira uraze koroherwamo mabaze gusa nkaho mpagararaho ariko namangaze gushya neza sinzi muri tabaho neza n'indwara nyine zose nshaka gusubirayo dushaka gusubirayo barangoroye ndapfa ndazo mana n'igitangaza rero nyuma yaho gato umuntu aza kuza aravuga ngo nabonye umuntu ushaka i Kigali umwana none wamumuna w'uyu muhungu nkamujyana wa Bowazi bagiye gutwara umwana wanjye ubwo papa mama aravuga ati oya nimutware uyu nguyu ndabona yabirwaniye uyu mukuru ati se ko maze iminsi arwaye yarapfuye yaranutse yagize ngo tuvuge ubu azabishobora koko ndavuga nti ngiye nzabishobora mureke ngewe ngiye n'igihe i Kigali ntabwo rero ndagiye ndaza ndagukora akazi ko mu rugo ndagakora abantu 5 kamanira akajya binshanga nkatangira mu rugo nkagaruka nkumva bigeze aho ngaho naho negera ahantu gukora ahantu bita mu kovi bakajya rero n'abamamaho 7 nkakoze rero ntore baza nyine kugira gute baza ku mafaranga menshi aho buri ngumva ari menshi cyane bice barangiza 10,000 numva ni nko kumpereza miliyoni nkora ako kazi
ntago nakwibuka mu bashize igihe kinini na cumi na kangahera na gatatu na kane ni kera maninjiye Kigali gutyo nukora muri ako kazi rero mpamhendetse umuhanzi indirimbo zisi yewe nararapfaga cyane iyo se ntazize mvuga nti niko twatangiye abanyabute bari baturanye abakuru mutima gwe ejye nge nari nkabyo cyane indirimbo yatangiye ivuga ngo hiya Bowazi komando niko twatangiye abanyabute bari baturanye abakuru murimo turimo guhinga abandi natwe turi gucuruza ya mfite filime nakamejeje barasaze mudamuda bose yuzuye ikinyuze hano hari umutuku hano hari umukara ariko mvuga ndeka nabyo byishima mvuga ati inkweto itanabuye nkayikubitamo nk'umwami da nkigiye nkiyumanganye cyane ubwo izi nk'imirimo ngo nashyizemo nashatse n'umwe ndirimbo yanjye n'uwo ndirimbo uyu nkumi simbizi simbizi ashyiraho umujyi wa kigali ngo utegereze bubatse amazu bose nasaze ku mwana yanjye imana iratabara uza gukizwa ute rero ntibondoke aho nakoze amaho kazi nagiye kuvoma ngiye kuzana amazi hanze y'igipangu ijwi rinzaho ngo nkorera nkorera uzankorere si ijwi rivuye ribuze amahoro rirantangira mve kuvoma ngandika indirimbo hazi indirimbo z'imana nka 300 mu matwi yanjye nyinshi navuga ati ko siko ngiye kuzandika zizamarira iki indirimbo z'imana si ngiye kubona umuntu w'imana yacyo wakize apfo nigiye mu byo kwa banoza kwa ba King James mfata impapuro n'ikandika arimo ndandika ateka ibihe kabyihorere urumva imana niyo mwambwira ngo umwana wanjye natangiranye nawe mu rugendo ntuzigere ugira gute unsiga nzabana nawe wandika indirimbo kutazansiga tuzakumara iteka njye nta n'umuntu ubona abona aka ari akabwira ko twatangiye abanyabute bari batonye nyine nabwo akarashanira apengeye ibyanjye nandika indirimbo yarangiye da njye kuri sidiyo barambwira ati hagura n'umuhanga uje ubwa mbere ukoze indirimbo ntawe ubuhuguye birakunze gutya atagura kwitegeho mbwira nyine karabaye ntatwitse pe karabaye atse biza iyi ni imirimo yawe twe kugurira twe twekura neza ntiwarabona yagurisha yewe n'amateka yanjye ubu ndasayishije ubu ndasayishije rero noneho dore ko bigeze aho nza gukena njya kwibera hanze mbura aho kuba amafaranga barayandiye y'abasitari waje kuva muri rwanda wakoragamo nari mvuye muri rwanda ati wabaye umusitari rero ubona ko ntabwo akazi kigakora ahubwo mu matwi yawe usigaye wumva indirimbo zawe ari zo ziza nigendere hanze uri kuvuga se ni mu rwanda hakada hanze mu mashyamba nahise mbura aho kuba mu rugo wajya hanze y'urugo nahise mbura aho kuba njya kubamo kigali nkajyamo mu ishyamba nkajya madamu n'ihurura nkajyamo mu mutekerezi wanyu iwacu se kugira ngo njya ngo ni igiteke yashize ikindi se kandi atunga ukwacu gute nta mafaranga ko yose nari amaze mbonye ku musitari ngiye kwamamara none ashize nta n'ahantu ngeze biranshanze rero doga ubwo mugihe mu butayu noneho ngiye gushaka imana kandi imana yanze kwishaka mbere ndetse mu mutamu arandeba n'inkoni guca iyo nturuzi wari utarakizwa ntarakizwa ni kuko amenya ijwi ry'imana ariko ubu ushaka kujya mu butayu azana inkoni ijwi ryarambwiye ngo ujya mu butayu niho butabazi we ese butabazi wo mu butayu wumva ashaka kujya mu butayu njya mu butayu nzamukira wenda abantu bariyo barimo barasenga bari kuzuza umuntu ukaba bagera bari cyane nshaje nshabyo bigira nabo se ntibaba bahashaka imicara abangaba nyine mbacaho umuntu aca inkoni y'inturuzi abarankubise wanze gukorera imana korera imana ntiwapfuye ukazuka nimba bigaburiye icyo wapfuye ukazuka wari warapfuye umwana wanjye n'imana yawe n'imana ya so narakuzuye nawe inzoga enye zose ngaho rero si umuntu nawe ni umupfumu kuko numva ameze nk'umupfumu ni iki birantangaza ndavuga ntitoka kandi nawe agiyemo kwivuza barabajyanyemo sinakira ubwo narangije ubwo nakubise inkoni ndavuga ni karabaye akinkubita rero ndwana nabyo mbona ntizere ndavuga imana igihe ibyo ntazi ngo ijyo ryumva ni iry'imana ubuhariga mpera aho ngaho nkorera imana koko mpera aho ntajya kuzura umwuka wera ndawumva nuzura imbaraga numva ibintu birakomeye ni uko
nkorera imana nzakuba umuti yakore mu macaca aho ngaho aho natangiriye ababonye banyimika bitewe n'impano nari mfite ntangira guhamya itangaza bikavuga koreka nkumva ijwi ndaryumva nkavuga ngo akira gukira agakira mu nda akira umwana agasama karatasamaga akira kujya hanze akajya hanze ubwo nyine ntajya gukoreshwa ibitaravya n'imana aho ngaho ariko njye ntarizema nyine nkore yariyo mvuga nti ndumva ijwi ko sinzi nyiraryo nkavuga ngo ariko manza hanyura atewe n'abadayimoni nari ndwaye abadayimoni bangarutseho ndetse nkuti ijwi rirambwira ngo umuntu uguciye harwaye sida kandi umuntu ugiye uciyeho ntabwo nziko arwaye sida namubwira ngo yirwaye kandi ati ko nayirwaye ndetse ibi ni ibiki mama wanjye ati ahubwo wowe warwaye koko nzajya kwivuza ntereka da nawe nakwivuza mbarambujije ambwiye ko nta muntu ukize undi banarikize umuntu ngo mana ryajwi ndarigumana ndarigumana ngeze aho rero nza kwamamara pe ndakomera nkomeza nteye gukorera imana nshinga ibyumba ariko nabwo sindabona aho kuba nshinga ibyumba bine aribyo biyoboye kimwe bibiri bitatu bine ariko ntafite ahantu ho kuba abantu nyoboye ntarwanguriye ipantaro ipantaro yaracikiyeho ari ibirema gusa yewe ntajyemewe yo kwambara amaturo se baturaga oya nari mfite ubujiji narenze ahubwo wenda niko nyine sinzi nyine mbere bajyaga najya mvuga gusa ngo ndakorera imana nkajya mwenda akorera imana niwo mubwiye ngo ngo amaturo ntoya imana yavuze ngo ngukunda umuntu udakorera indamu nkumva nyine ni indamu reka nubwo mpamvuga agatenda wajya natetse akajya kungaburira cyangwa akambwira ati wenda genda ugure amandazi akamara nka senkeze najyaga ntungwa n'impungure za senkane n'igikomeye n'igikoma cya senkane hariya ku muhanda w'amabuye hari umuntu utwaga roza cyangwa ateka impungure nkamubwira nti ndakwinyizera umukozi w'imana ariko ndende mu ishuri ni impungure za senkane basi senkane asigaye ndanywera agakoma ati nta kibazo zikantunga nyine imana nkwiye kure cyane urugendo ko rwari rukomeye cyane ubwo mvuze bike cyane ubona yewe nabayeho njyaga nzamukana umugozi w'ikirere nkurura igiti kimwe usaba mu butayu nkizika mu giti hejuru nyine nkararamo nkasinze amaze gucya niziritse imigozi mu kirere ariko imana igitangaza sheri rero ajyaga aza kundeba n'amazi kamaze gukundanira ndi hanze oya ubwo urimo uravuga hariya ni berize wowe urimo uratubwira umaze gukundana na berize rero urumva mbere ubwo buzima ubayemo bwo gushakira wari ukimisagara nyine kimisagara utarahura na berize hanyuma itorero wasengeragamo iryo gihe ryari irihe ryari abagira ubuntu na yesu cacu nyine twabona hakeza rarasengera rwari rw'umuntu w'umubyeyi witwaga mama hakeza rwaje kuruvamo rero yari afite impano z'imana n'urukwavu arazifite cyane ubu ikibazo akubajije barwita n'uruhare rwitwa abagira ubuntu na yesu barandeze ntibazahane bafashije bajyaga bangamira mu rusengero wariho mba uzikorwa rusengero ntajyaga ntaya n'intebe gutya amaze gutaha ushima hano ufite aho gutaha agiye mpare nirarira ahangaha nkararamo noneho nkatera intebe tu nk'umuntu ugiye kubwiriza abantu intebe nkavuga ngo ni abantu nkavuga ngo hareruya mwakoze kuza nkavuga ngo tujya gusuhimbaza imana nkayimbaza njyenyine kandi ngo ndi kumwe n'abantu mu rusengero nkavuga ngo mbona ufite ijambo ry'imana imana yavuzeho akira gukira mu nda none akira gukira umudamu we ngo ahareruya hareruya kandi ndi kubwira intebe intebe nawe ngo hareruya kandi ngo ni intebe iri gutera hareruya nyine muri njye nyine ufite kwizeza ko nyine ngize gute iteye hareruya kandi ikize nkavuga wa mwabo wavuye kanada ati ntunavuye kandi ni gukomeza ikintu ntebe gusa imana iri kumbwa gushyira umwana w'umuhungu ati rwose nabuze umwana w'umuhungu none ahabwakire umeze ni ku firinga nyine ubwo nzajya gute nzayobora abantu nkaranguriza intebe n'ibitanga nkavuga none ahangaha hagaye none wowe yakwinjiyemo akubuze urushako akira gushaka ndabyakira mu izina ryawe kandi ni intebe yo kunyekereza nkabyizera gutya reka twigire kuri wowe gatatu ubwaze kumugarukaho umufasha wawe si byo wowe berize byari bimeze bite mbere y'uko uza kumenyana na bowazi ngewe mbere nta bintu birenze ni ibisanzwe n'ubundi ubaraga n'ababyeyi kimisaga mu gatsata n'ubu uracyaba afite bombi uko ibyiriwe bitrendinga cyane ateniya ntabwo bigeze bitabira ubukwe bwanyu oya wenda ntawamenya impamvu si byo ntabwo nabitenzeho cyane ntabwo nabyakiriye neza oya none se wabigenza gute none se uri umwana akagaye mu rugo wa mbere uri imfura yawe bafite abandi bana
Ubuse uyu muti. Abana ni bangahe? Mufuka muri abana bangahe? Batatu. Batatu. Ubwo ni mukobwa? Ngenyine. Wenyine. Wabaje papa. Wabaje papa kubera ko warunguwe se akomusiga wenyine. None se bero ufite imyaka ingahe? 22. Hano wabyishaho wabikoze ugomba ko mwamwabaye nk'abavandimwe nyine avuga ati ha ibyo nkora byose ndaza kumuhamagara mubaze nimba nangisha cyangwa nabikoze igihe bigatuma dukomeza tuvugana usanga tubaye nk'isaha kandi se umuntu mwavugana isaha usiye kwenda tuba tutarayemenya mudakundana ntabwo bibaho umuraganira gusa ubwo rero ku itariki enye kwa gatatu 2020 nibwo yampamagaye mbye ndabyibuka icyo gihe bari bafunze imihanda turi mu lockdown arambwira ngo ngwiye mba ndagiye
Ahantu yacumbi ahantu bamucumbikiraga ahantu ho kuba yagiraga ahantu bamucumbikiraga abana abandi batepe ariko muri etaje nyine Imana yari yamuhishe utamushishamo ijisho agataha muri etaje yamucumbikiye kandi abantu batabizi yarabayeho umunyabutare yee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 
mba namugwe ngo ngiye ngo nabona n'amagu ngo ndatega moto ndibuka amaye igihumbi disi cyo nyine kuri telefone nanye mba ndirukanze n'amaguru ndabona n'ubundi nta moto twari gutega ntabwo byari byemewe mbandagi aramubera cyane aramubera ndavuga ubwoba uranyica abantu ayo nigize musaza wanjye n'ugiye kunkorera amabi sundasohoka mu wapi hari hafunze nta bantu bahari muri etaje bari kumbaza iyo ndamuka mvuze abayobozi bakumbaza waciye he uza ngo nyine nyamati paramubira turicara kicaye bambwiye ese uranywa nda avuga mba ndamurebye mu maso badambwiye ndagukunda ndamukunda kuko n'ubundi twarakundanaga ariko nta wabibwira undi ni wa muntu yabaga yagiriwe umugisha imana yenda yakoreye umwe mu muntu akamuha nka bitanu yategamo amagara nijye twayasangiraga baba bamuguriye n'akayahuta akamuha igice akansigira igice baba bamuguriye wenda n'utuntu two kurya akarya duke akansigira abantu umuntu wamuze n'imbuto agahita ahamagara vuba vuba ngoya mbere ngo nawe mubwire nkahita ngenda izo mbuto tukazirya nkava zishize nkataha ubwo rero twese twarakundanaga ariko nta muntu urabibwira undi yabaga muri etaje hariya utaragera kwa muganga ku muhima hari ivuriro riri hirya yawe utarekera barahaza nta etaje riri hariya ni iriya nyine isa ikomeye aya hafi no kwa Kiruhura abagamo hejuru muri rusange mwaba uba hasi yarakivuga ni uko nyine umubaza ko agukunda wawe badambwane nanjye ndagukunda ubwo nyine dutangirira aho ngaho ndamwe rero nta kuntu twabigumana ntarabibwira mama katwire njye mubwira yuko tugiye kuba inshuti bisanzwe atari ugukundana ngo tubane bamuzi mama ari amuzi njyaga aza gusengera iwanjye papa atamuzi njyaga aza gusengera iwawe icyumba ibyo mbere ya korona ibyumba byarakoraga byatari mbere ya korona ubwo rero nyibimubwira tereka reka ngewe akingira umuntu umeze kuriya ariko kubyanga ntabwo namurenganya pe hari abantu baba bavuga ngo ngewe umukobwa wanjye bitewe n'ukuntu mufite ari umwe ameze ngomba kwihagararaho akihagarara akavuga ati aha ntiyatekereza ngo umuntu ufite icyumba kugumana abana n'amafaranga na make afite akaba ati njye ndihagararaho kugira ngo umukobwa wanjye umwe azagende wenda nawe mfite icyo mfite kandi aracyari na kare aracyari kwiga ibintu ntaratangira gukora twese gushaka umuntu adafite akazi nabyo niba bisa neza ariko ndashima imana ubu nta kibazo namena cyane twisubira inyuma gatoya ukimusura ku ishuro ya mbere akiguhobera wese utekereza iki njye nawe ati ubu ngubu ni ibyaha ko mvuga ko ntabyemera duhereze nk'ishusho rero uburyo wagaragaraga n'uburyo wamurebaga ngewe ukuntu nakoze ko mupingaga byatatse ikingo kagufiya shwi kandi wari ufite n'abandi bagutereta ntabwo bajya babura ku ruhande ariko buriya iyo uvugishije ukuri impamvu abakobwa bagira ku ruhande ni uko nta muntu baba bagahuye uhamye avuga ngo uyu nguyu niwe mfite nta wundi mwajya mu bahungu bano hanze barabeshya we barabeshya rero uyu nguyu twarahuye kuko twari tumaze guhuza ijana ku ijana ndavuga ni sasa ubu ni njye nawe tugiye kurwana intambara amaherezo imana izadufasha nkimara kukira aho ngaho se ubu ntibikira aho ngaho ubugeni hano ibitekerezo uba ufite
avuga ati mana we nimba nasohotse ariko nasohotse avuga ni ibintu nemeye ngira ubwenge cyane abwenge nge satana ijya kongorera amazi kunaguteza amatwi ndavuga mu bungu bu abantu ubwire barambira ngo iki wowe ombikojejeho wese aterekare ko uri umusazi ndavugana ha se wakubwira ko bamwangiye iki kubera ko afite icyumba oya kwaka yari mugufi n'umukene bagiye ati wenda hari igihe umuntu aba ari mugufi ariko afite n'amafaranga ariko se kamubaze mbe ni ugiye gukunda umuntu oya abantu babimbwira tugiye gukunda umuntu agize kuba mugufi agize kuba n'amafaranga afite igihe uri kujyayo mvandiseke avuga ubungubu nyine nimba ari uwanjye n'uwanjye nimba atari uwanjye nuko nyine nkomeza kurwana intambara mama amaze kubyanga papa we yaje kubimenya ubwo sumva mama yabyanze papa yagiye kubimenya gute kandi burya umubyeyi w'umumama yari ubiganizaho papa ubu ntagira ngo tugere ku munsi w'uko nyirizina uyu munsi si umunsi wa kane mumaze ukoze ubukwe wow hanyuma Seberi ntaro ndi mutipe yari ufite ubundi wa wumvaga ashobora kukubera umugabo oya bari bahari ariko njye numva nyine ari ibisanzwe vugana po ni ibisanzwe urabona wari umukobwa mwiza wari umukobwa mwiza uba muri korali abahungu muririmbana n'abagusangamo umukobwa ukunzwe iwabo kubera ko usa naho uri ikinege mu bakobwa urumva njye nashaka kumenya ni iki kintu cyatumye ufata umwanzuro ukumva Bowazi ari we muntu ukwiriye kukubera umugabo njye nasabiye umugabo usenga none nkabona baza bose si basenga akazana anambwira akasenga kandi adasenga nyuma nkamenya kanywa inzoga mbese ahubwo n'uwaje arabatizwa ari njye waje kureba bimenye ko ari njye yabatijwe aje kureba nsa nk'umwikoraho gakeya yahamagara ngo anamwihorera arongera aragwa aragenda rero uyu nguyu duhura ye baba watangira no ku murongo ariko nsubiye inyuma gato atarabwira kankunda yafashe simukadi yanjye abahungu bari hano ntabwo mbashaka umuhungu katarabwira kankunda simukadi yanjye igiye kukwishyura barayifashe arayivuna kinini cyane aba arifashe arifuza njye nimba turi inshuti nsenga ntabwo wabikora ibi bintu ngo kwirwa ngo ubungubu guhamagara ubungubu kumbe yarankunze yabuze aho ahera avuga ati ubu nzahera ye ubwira ko dukundana iyambere barayivuna iya kabiri arayivuna ubwo gatatu barambwira ati rero ikintu ngiye gukora ngiye gufata irangamuntu yanjye ngo uriho simukadi ndibuke simukadi bose nzi n'ahantu yagiye nguriya simukadi aba ari yo ukoresha ku ndangamuntu yanjye ndambwira nari ibi nimba arabonye nyuma hari bigeze atavuga ngo ngaho ngo ngura simukadi mba ndayiguze ariko ubwo urumva yafushye atambwira akankunda ariko urukundo rwe rwarara kera wumvaga nta wundi yaramukunze nawe wumvaga nta wundi mukobwa wakundaho kuko njye nasabye umugabo ikibazo nari ufite uyu yari afite abahungu benshi bafite ifaranga ikofi imodoka akazi barebare baryoshye kuri rehundenzi mwana w'umukobwa baramurasa ndamufatirana akazi ahubwo ni ishami no hano nanakaye cyane ahubwo ni ndagushaka araza niba ubwo sitarazwira ibintu bihawe ntagaragara ariko nzi ko dukundana imana irabizi murabizi bamwe n'abahungu iyi simukadi iriho abantu bameze nk'aho ari nk'abantu bameze nk'ibigoryi kandi badafite iki ubwenge bwo kuba na gahunda njyewe ni umukozi w'imana uyu mvangira n'imana yanjye ndatuma nzavangira imbere y'abantu hitamo kimwe gihe cyangwa se kumare nanjye simukadi yivune cyangwa mbese two kwivuna ati shyari kure icyo ushaka baza iyo simukadi yivune tuyivune ati aha ati rwose mvune ahangaha rero najya kubona abantu nk'aho baguhamagara tuzarwana arangira ahangaha ati shyari niwe niwe nkunda yivune simukadi akimbwira niwe nkunda rero ahangaha kuva ukimbwira ko rero njye nkunda rero abasore bareke abasore ntibarekeraho bakamuhigisha nk'uruhinda bose bagiye bahamagaye bongeye bakeye hasi bakuru bavuye nk'aya nkwawe simukadi ndayivuna ariko ntabwo atemewe mba simukadi yawe ibaruye kuri wowe ndayimuha ati ubu ngubu noneho yizite ntawe yizite uzarebe abamusanze mu rugo abamukozaga kuri ku ishuri ariko simbigenze bigeze arangatishije ngiye gufata umwanzuro nk'umukobwa ugukunda
arangaje fata umwanziro abahungu bose mabwiye ko nta muntu nshaka mfite umuntu ego ko umuntu wese aro makuru nemeze none se ufite sheri atarumva n'icyo mushakira se cyane atambwiye ati fite sheri oh no atambwiye ari yambwiye ati sheri nduhore yankureye umuti umuhungu abwiye ati aro ahita umubwira ko ari ufite telefone ntaro wese urinde ahubwo wowe urinde Nah, nak buat apa dia? Baik, ada kereta telefon kasar kamu semua ni, handa gara-gara. Atau ni ada kanga sya. Nampaknya orang mahu nak kira foto. Nampaknya orang mahu cerai buat tu baru kira kanga. Inhalan so, betulza. Aku betul tak kuat, tak kuat, nak kasih tu tak aku. Kami sinir zina. Uku nak korban juga komesa. Mujizi juga panggung buku. Jatuh je bute. Wah mujian juri family wah nyuwara mungkin merah. Wah mujian yo. Nawe yaje kukujyana yo byaje kugenda gute kugira ngo yizina tuza no kujya ku musozo kugira ngo tubare kuri yewe yari bikaze nge ko kubaye ruhandi wacu byaba bigeza cyane ariko ibyo wose nayo vuga narabyivugire nge navuga ibyo wacu yewe wacu twaragiye mvuze impundu batwitegura nako byabara ko kirori yego kudusanga batwiteguye umudugudu wose baremoze umudugudu wose bahuruye Ehe, awam kau sih mana tanya tanya mana sih gar? Semua sah-sah sah bukan dah? Semua tu tu kasihnya. Yang muka bungun musim, alam bumi cahaya. Esok musim, tak kau bungun hari minyak na, hari minyak. Sesuatu bahasa, mana mana sekolah hari minyak. Ati dua bulan mana tanya? Tiap, ati bapa mana sih gar ini? Mana bapa, papa, damu mereka, mereka mama aku nama ganis sesuatu. Iwa syukurlah pelanggan hari mesi. Aku terima cerita. Rumva, uzain dah betah. Tiap sekolah nak kunci, orang nak kunci mana orang? Cana kau nzo wan? Wenjar wan yang hanya sesuatu sana sih. Tuhan jadi mukanya gua sebut ramu semasa cahne. Alam aku dah. Nuang gua aku nunggu jangan gua wan. Cahne sih ramu kundir. Nuang gua yang fikir yang fikir pacaran bukan mawa ya kat ini cerita macam apa aku biasa. Kacimu kundir cahne. Dero nunggu bukan nunggu unda unda macam apa ye? Ini sesuatu cahne. Wanyu baramu kunze, wakui mirekuza rongwa na. Eko tukaribu kwa wanyu kujiwabu. Eko tujia iwabu. Yego. Iyo sirejele hodi. Nime, kweza mganze. Namu ya nye, iwabu. Kwa mama yere na mganze? Yere na mganze, yuko njewe. Mkumeza nga hati lizanga. Hase nga mbuga ni. Abyemele. Ina teko ya bia. Aleluya! Abia. Kaka, tirisha wewe. Kwa rabu. Ingawa rama idemase, rama sengi na dawe. Kama bwa na kwa na fitinge kwa. Bwa mbashi. Bwa mbashi. Ibu. Asenzuri. Ibu, ibu. Nu kumbiri. Asira mikorwa. Abia mire. No aneo, iye kira kira. Sisi kuna shuka nyuma no yungu yu. Numpa, sini kau nasubis. Ati si, ni asam ni nampak yang aku ubun guruan bazi cibit terjawe, ni nampak ni lahir duit. Tapi kan okay, barang ni aku cakap najis aku. Afi tua mahu hidup cakap jadi menghibur dia. Tapi kan ni urih he, ati dia hana, urih he di morog. Ah, ni kau dah hundi, kan so nari hundi. Ati sharing je, utuh kan antara hana, wajib je orang ni, kau jaga jangan hoax orang ni, kau jia. Yang gaji ya ham, fu ya hanci ya. Hari hehe kuat. Hari ya hari, ya hari kumahana hafi ya pukasok. Hari kuat nombor kuat mana bagap, nombor juga jom magabadu kufuk. Nampak sesuatu, uang magabu nombor sesuatu wahai. Arang katilero yomo nanti ni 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 bin ya ti kucubun dukunda kumbasa magamesh, nombor itu punya besan. Hey, masih mesin je.
ahise nyavuga ati mubi bari kumwe akabambwiye gucya ntambwiye neza yambwiye agashira ishusho akambwira dear friends ya husband ni byinshi cyane rero nambwiye nabi byahara kuri umagize gute ya pushings reka mwihore se ndakarita mukupa mpamagara mama we sasa Намахамагар сидишь. Noneho barica baraganira nanjye ngene narakaye cyane ndi no kuvuga nabi atise nakubwiye ko aje kubona na mama wawe mama barahamagaye ngo nze mbone yari muri sa nena narakaye nanga no kumusuhuza yenda ndiyicarira barambwira mpita mubwira nawe amafuti yose twavuga ngo mama tubwira ngo mukore ibyo mugomba gukora birangire bive mu nzira yari imana cyo barasha mpita bigenda ne Yarabyumvise ariko ntago yigize aboneka mu byo twakoze. Yaba ati nimba mwemeye ko mukundana imigende mwikorana ibyanyu nge ntago mbirimo. Inkwano zafashe cyane ariko ndagira ngo bo wasutubwire ujya mu rugo rwo gukobwa ujya gusaba kujya. Kandi wari uzi ukuntu banye n'ababyeyi ba Paris. Witekerezaho ukabigisha hi inama n'inshuti zawe wumva umeze ute muri wowe ako kanyabugabo agakwiye kirazira kugisha inama abantu urumva uzi ko nabo batabyishimiye nagishije inama umutima nama n'Imana ndavuga mana fasha barahari be bose uzi ko bavuga bategeye gushaka umukunga mwiza mwiyubutse sigena niwe unyibutse ho gatoya None fasha mwami wanje ngibigiye mana ambwira ati hombora bizaba byiza bizaba byiza se ibintu bibibaza gutya ati bizaba byiza imana rero ntangiye imbwiye ari nyibwiriye ibitanya na mfite confidence ndi confirma nemeza kabisa yego wicaye mu rugo uri kumwe n'ababyeyi ba Belize na Papa Belize bategereje kumva ijambo nyamukuru ikigenza mu rugo rwabo n'umukobwa wabo yego rwose ntabwo murugo se icyo gihe nyine ngiye kureba umuryango we igihe twari twashwanye ugiye kuvuga ibyo ubukwe komo se uko ngiye gusaba abagiye kugusaba byagenze neza cyane hariya ahantu byagenze neza kuko nta ntashyimo cyo kirimo twari duhuje ari amahoro ari byishimo ntabwo byabaye mu bibazo I know ndumva byagenze neza cyane kuko nyine babishimiye umukwe wabo ko batwaye umukobwa wabo noneho bavuga ati igikomangoma nk'iki rwose umusitari nk'uyu nguyu uzwi byarabishije cyane nk'abantu bari kukumva ngo umwami iki aya madiri muri kugenda ishyiraho noneho turi kwibaza duti n'inkwano bavuze bati ayangaye
Наратан, давай фаранга Иван. Я не могу. Wansenge wakuwa mgekuru mkuzi imana wa mene mwene zao. Na munga ni imani ya mge wana kaseru fiti. Ugo ashu jesu ya mgeta mgira ngo wajira ngura to njira. Na kaseru kuwa nsandu mkandu wa mga kuwa ibona. Majie kumbaga. Na ndivu na njipita hanga. No ni matefone ya ushiri ya gafanta. Anja za mafaranga anja wanya ni natacheza kwa kari jeo. No mbanda sasa. Ala munga ngo tena mafango sengu hai. Ujendi chini imana kuge kukuma lichikoro. Yosu ya janu kwa kabai. Simono. Aziko njene ya kuja kukua. Ibanga ryari bishimishije mutima. Imana intabara gutyo. Kandi navuga ko njye gufata irembo nta namba nayifitiye. Nta n'igikwasa zivu. Imana zina ubwenge. Ujye wizeye Imana ntigiye gukoza isoni. Amashusho y'ubukwe bwanyu uko byagaragaraga imihango yose yabaye byari neza. Nyiza cyane. Neza cyane. Ndego wasenze Imana ubukwe nta butari mw'ibyaha. Ibintu bigenda neza cyane. Imana yarabirima rwose. Ubwo wazise ari gukora iki? Ubuwazi ari mu kwabuki. Ni mu kwabuki nyine ntuntegereje nyine ko Imana inshuri nzira mu nakazi nkaba ngiye gupaga sahanza. Belize naho Belize we. Na waracyari muri mwuki. Nge nawe ndatangiye kujya mu kazi. Ufite akazi ari iki? Hahese. Uyizi myo bwa no kwatubwire. No gusakisha. Arakora nyine. Ndakora ikibonetse cyose n'icyo nkora. Oya uyu munsi se nyine ahantu mutwerega umuntu wese yabyibaza aho mutuye umunsi munashobora gukenera kubasura usibye no kubasura kandi munashobora gutegereza ati kuko badafite akazi babayeho gato mwasanga bari bitwaye mu rukundo bagiye gutangira kugurisha ibirongoranwa bazanye akareka ntabwo wenda wo kubigurisha dufite aho dutuye turakodesheje ariko nubwo dukodesheje Imana twize ko adufasha ntabwo tuzamwara. Bafite iwawe Beri ntabwo batangiye kumwaza ndetse bagutahiye ubukwe. Abo baransura cyane nabo bashyitse mfite muri iyi minsi. Turaje. Urugo se mama ntabwo arategereza kuza kumusura. Oya tutarajya guca mu irembo. Muzajyayo vuba. Vuba turi gushaka nyine abafata tuzajyana agafata bizakunda. Ujya gusura. Cyane nk'uko nyine. Abandi bakobwa badukurikiye nonaha batarafata imyanzuro. Turebe mesaje y'ibanze yagiriye abenshi umumaro. Kuko abantu benshi wababereye icyitegererezo, ubukwe bwanyu kwanza n'urukundo rwanyu bifite icyo bigigisha abantu. Abakobwa urabizi ibyo bareba, si ubizi? Bagomba kureba kashi y'imboga. Ikindi njye nabwira abakobwa, ntibakareba amafaranga, ntibakareba ubwiza, kuko ubwiza burashira. Umuhungu mushaka kuza mu gakondana nkuba umukobwa inshuti yanjye mfite yari yitukuje ku buryo wo mubonye ntiwabimenye nk'uwo ngo uramutse umugejeje mu rugo kandi warakunze yasura afite amavuta akabura byagenda bite ntibagakunda isura ntibagakunda amafaranga kuko iyo mufite urukundo mugera mu rugo mugahuza mugashyira hamwe rya amafaranga akizana kandi niyo usenze ugashyira agapira hasi yo kuvuga ngo kwirirwa ngo utendeka ngo mani ngo nta mukobwa wakundana ngo n'umuhungu umwe ngo aba ari feke reka shyira agapira hasi ufate umuntu umwe usenge Imana izabigenza neza. Aho ni ku bakobwa ababyeyi ni he nama babahereza bacyo ufite iyo myumvire nk'iyo ngiyo? Ababyeyi nama nabaha ariko mbye nawe twamurenganya mbye nawe twamurenganya buriya bafite impamvu n'intego yihaye muri we ariko nabo inama nabaha ntibagasuzugura umuntu wese babonye ngo uyu nguyu ngaje ameze gutya ngo sinamwemera ngo uyu ngaje areshya gutya ngo iwacu ngo si byo nese ubungubu nimba yasenze ayirindwi asengera njyewe ansaba Imana urumva Imana yari kumukorezamo akubatakira umujyanye ibintu byose nabonye n'umukwe bwanjye ni ukubera gusenga iyo ntasenga biba byarapfuye. Ababyeyi icyo nababwira ni ukutarebera nabo ku masura ku ndishyo ngo umuntu ngo nta mafaranga afite oya ahubwo nuramuka ubonye umukobwa wawe abonye umuntu akunze bagahuza mureke agende kuko ushobora kubyanga yashaka kwereka ikirori akakwambika ikamba nk'umubyeyi
abahungu ba hano hanze ntago wapfa kurwana namba udasenga ngo bivemo gatabwa ati ubanye n'undi barabyanze bo twingendere urumva udahombye nk'umubyeyi kandi ntago wasubiza ibihe inyuma ubukwe bw'umukobwa butandukanye n'ubukwe bw'umugore buriya batandukanye cyane kuko umugore ajya mu rusengero twikuruye ariko umukobwa watwikiriye urumva bidatandukanye bajye babareka rero n'ishema bigeragere n'ishema dusoza rero kuri Belize ni nk'iki washimira Bowazi ndamushimira ko yihanganye intamba zose twa yahuriye mu rukundo rwanjye nawe yarihanganye kandi ntago yanguye yaramfashije mu byo nari ndimo ndamushimye Bowazi hano henshi kuri iyi si cyangwa muri buno buzima tubayeho bwa none hari abasore babayeho mu buzima nk'ubwo wigeze kuba mu buzima yego akazi nta mibereho byaranze ariko bakitakariza icyizere bakajya kwigwira ibiyobyabwenge bigiye bitandukanye bakiyangiza mu buryo bumwe cyangwa ubundi ni iyihe nama bagira kuko urumva bagira kwiheba bakavuga uti byararangiye nta kundi kandi dore wowe byaje gucamo ubukwe bwaranabaye nta n'icyacu niko watubwiraga ati byose byaratunganye n'umuratuye uranatunganiwe ihe nama rero ugira abo basore bagifite cyangwa bari muri ibyo bibazo ariko bafite ibitekerezo niyo ngiyo cya mbere gushaka ni ugushobora kandi ntabwo amafaranga ariyo yubaka urugo cyangwa se nakora ubukwe ahubwo kuba wizeye imana ukorera imana by'ukuri ukaba utarafite n'ibintu by'imiziro imana yagushyigikira abahungu rero n'abasore batinyuke be kujyana abakobwa mu ibanga nijoro bapfe kubajyana gutyo nkanjye natangije ubukwe nta nikuta mfite nta kintu rwose namba navuga ngo nzakora ubukwe ntabwo nzishyingira kandi imana irambwira ngo ngera nzakora ubukwe bwiza hagana imana ubu numbeshya ati nzagukora rero imana niyo itavuga ariko wowe confidence zawe ufite kwiyemeza kwawe no kwizera kwawe no gushyira hamwe n'umukobwa muzakunda mwakwipasa muremure mujye ahantu nkubara nakoze ukuntu mbiri nabigenje neza nafashe uko mbushyira hafi y'ahantu ndi bwashyingirirwe imbere rwose ni ya gato cyane hafi aho ndavuga ngo two kugora abantu b'imodoka n'icyo byose tubikorera hafi aho rero abasore bave mu biyobyabwenge biyahuza ibiyobyabwenge ngo uyunguyu ngo aranyaze ngo ntiyanyemera none ngo ngiye kwiyahura wiyahurira umuntu koko umuyungu yakwanze impamvu yakwanze washatse marine kazi cyamarine shaka umuntu muhuje umuntu umwana usenga ntange ubu neza ubwenge ndeba umwana amwitorera imbere usenga koko wuzuye umutima w'imana uyu mwana arasenga kandi ntakunda ubuhanuzi ariko arasenga none umuntu ubona ureba iyo ushaka umuntu w'imana ujya mu rusengero none uri mu kabari umuntu muzahura he uzasanga mu kabari ngo uzasanga ari marine cyangwa marine kazi rero jya ahantu ahantu imana ivugana n'abantu b'imana va mu biyobyabwenge bibeshya abantu wikuruwa wirwanaho ngo niyo furi ibitotsi by'umuntu si uko wanyweye ikiyobyabwenge ahubwo ibitotsi bye abihabwa n'imana rero rwose ngiye gukora ubukwe bwanjye ni uko yamenera kwizera tu nta kirenzeho murakoze cyane ni nk'ikihe kintu ujya wibuka mbere se kugoyeho nakuguye ngewe ntabwo namuguye ubu ngubu yaje anashaka rega burya ubu n'abantu bashakana ntawe ugora undi nawe ntabwo se yagira ngo yaratuje ntiyasinziraga amavi yarakobotse asengera reka nkusenge mwanga amen mwami yesu mani ikomeye mani isaka nakobo turagushimiye ko ubanye natwe mu gihe tutazi nicyo tuzi na n'uyu munsi kandi uracyari iy'imana yacu bimenyekane tudahari tutanavuze byinshi usubirishe ibisubizo abitwa ko baturwanya babone ko hari imana ikora ibitangaza umuntu wese ugiye kumva iki kiganiro acyumve kandi akuremo amasomo yo kukugira urukundo nyarwo rukundo rurihangana rukundo rurababarira rukundo ntiruhutiraho kuko ntabwo rureba ibintu ahubwo rureba umutima abantu mbana yo kureba umutima imbere be kureba inyuma ngushimiye ko ijambo rigera kuri bose ikiganza cy'imana nsenga kandi nkorera kimanukire guha abantu amahoro mu mitima n'urukundo rwuzuye mu banyarwanda bakundane rwose byuzuye mu izina rya yesu none n'iteka ryose amen wakoze cyane reka tugushimire wowe n'umufasha wawe rize imana ikomeze ibaho mu gihe murakoze cyane nawe ngiye na reyakize imana yemereka tuzasubira utaha heke yo